muraho neza twizere ko muri amahoro masana twe turaho turashima Imana uyu munsi twifuje kubasangiza umuteguro wo ku muryango hari uwakibaza ngo ku decorating ku muryango ni ngombwa navuga ko atari ngombwa gusa nanone ni byiza kuko bitanga ya first impression igihe umuntu aje wawe ni kimwe nuko iyo hari umuntu kugannye ukajya kumwakirira ku muryango cyangwa ku irembo bimwere ku rugwiro ndetse bikamususurukira kurusha uwo waba washuhurije mu nzu n'uyu muteguro wo ku muryango rero na usa neza gutangira kwiyumvamo urugo rugo no kurususurukirwa no kurwishimira mbere y'uko winjira mu nzu n'ukuvuga ngo rero iyo decoration yo ku muryango ni kimara kandi ushobora kuyikoresha ukoresha byose wifuze ni ukunda amatablo ni ukunda iki icyiza cya decoration biterwa na guyu umuntu wakoresha ibyo ukunda nunda agakoresha ibyo akunda kandi twese tukagera kuri wa musaruro twavugaga by'umwihariko muri iyi minsi ya corona ni amahirwe yo kubikoresha kugira ngo nashyireho iyo hand sanitizer abantu bajye kwinjira mu nzu yawe bamaze gukaraba cyangwa no kwihanagura kugira ngo mutaza kubishisha mu gihe bageze mu nzu nibyo twifuza kubasangiza mugire ibihe byiza kandi twizere ko hari icyo mwizemo.